Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abatugiye kubana namwe muri ano makuru atari hivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi izunguruka isi yose cyane cyane ku mugabane w'i Burayi ikagera mu bihugu byose bitandukanye ndetse ikakuramburira makuru atari mikinyoma ndetse n'amakabya nkuru twihute cyane noneho turebe niba muri tayari mwamaze kugera hangaha ni byiza cyane ko wafata ayo makuru ukayasharinga ku nshuti yawe noneho tukabasha tukajyana muri ano makuru ngiye kukugezaho uno munsi ariko noneho uyu munsi reka twibande ku mugabane wa Asia narababwiye ni Rwanda Paparazzi TV ni international igera ahantu hose hari amakuru yose acicikana mu binyamakuru duhita twihuta cyane tukayakugezaho reka tujye muri Asia nta handi hantu tugiye tugiye kureba ubu Chinwa ndetse tunarebe n'uburusiya tunarebe ndetse n'ubuyapani ubuyapani buratabaza buravuza induru nyinshi wagira ngo babukubise kugikanu ubitewe n'induru bafite yo gutakamba batakambira isi kugira ngo ibashe ibabe hafi cyane bakomeje guterwa ubwoba ndetse n'ubushinwa bafatanyije n'uburusiya aba bagabo mu gutakamba kwabo uwavuga ati bagira ubwoba yabatabeshye baratakamba nta nisasu riraturukira ku kirwa cyabo ahubwo n'urwikekwe bafite barimo barabona amato y'Uburusiya bakabona amato y'ingabo z'abashinwa akomeza yidegembya hafi no mu nkengero z'amazi aho baturiye hafi no ku kirwa aho ngaho iyo mpavuga amasa n'uhareba ariko noneho bari baravuga bati bitewe n'uko turimo turabona ingabo z'abashinwa ndetse n'iz'Abarusiya bakomeza kwidegembya bagenda basa n'abari kugota ikirwa cyacu biragaragara yuko aba bantu bashobora kuba bashaka kudutera ndetse ikindi cya kabiri natwe dufite urwikekwe rw'uko tumaze iminsi myinshi cyane tubona amato karundura narayababwiye ni yayandi bita Sarmati ayo ngayo amaze iminsi arimo agenda mu mazi yo hafi neza naho no ku nkombe z'amazi z'Ubuyapani ndetse Air Force cyangwa se na ba Marine b'Abayapani nabo batanga bagejeje amakuru ku buyobozi bwabo bukuru mbese bagejeje ubuyobozi bagejeje aya makuru kuri Minisiteri y'ingabo y'Ubuyapani bababwira yuko batewe ubwoba cyane n'ingabo z'Abashinwa ndetse n'iz'Abarusiya bivangavanze bagakomeza baza begera basatira cyane ikirwa cy'Abayapani ati mu mazi yacu rwose barahaza naho tufite bazi kariya hacu barahidegembya bagakomeza bahaza ibi ngibi rero nyuma yaho aba bagabo bari bamaze kubibwira ministre w'ingabo aho ngaho mu Buyapani haje kuvayo ministre w'ubanyi n'amahanga w'Ubuyapani araza nawe agira icyo avuga kuri ibi bintu birimo birakorwa n'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa abaravuze mu gutangira kwe aravuga ati sinzi niba isi itari kureba neza ko icyorezo cyateye Ukraine ndetse akaniba mutazi neza ko ibyatewe ku mugabane w'Uburayi mu mboni zacu natwe nubwo tuvuga mukatwita abasazi cyangwa mukatwita abanyabwoba natwe turimo turabona ko twugarijwe kuri uyu mugabane wa Asia byanze bikunze naho haratutumba ikintu kimeze nk'intambara kandi ibyo ari byo byose intambara iraza gusho nta kindi gihugu kiri buyisoze buraba ari Ubushinwa ndetse n'Uburusiya bitewe n'uko ngubo aho dutuye muri kino kirwa cyacu hari amato yabo akaba arenga umunani yose aririrwa agenda no mu bice by'Ubuyapani ndetse naho batagombaga kugera ubu ngubo barimo arahagera uyu nguyu ni ministre w'ubanyi n'amahanga yakomeje abivuga arangije aravuga ati jyewe nkimara kubona ko Uburusiya buteye Ukraine nahise mbona ko byanze bikunze imitegekere y'isi ihindutse ndetse byanze bikunze y'isi igiye kujya mu bihe bibi cyane bikomeye ati rero ibiri kuba kuri Ukraine nibyo nanone natwe birimo kusa naho harimo virusi arimo kuza hano hafi mu gihugu cyacu nawe asubiramo aravuga ati turatabaza amahanga nagerageza aza tube hafi niba badushiriraho defense cyangwa se ubutabazi hafi hano
babuzane kuko mu byukuri mu mboni zacu ntabwo turyama ngo dusinzira aya ni amagambo ya ministre w'ubanyi n'amahanga w'u Buyapani ati ntabwo turi kuryama ngo dusinzire turagera saa munani z'ijoro tukikanga twumva dukeka yuko aba bagabo baba batangiye baba bari kwinjira ku kirwa cyacu ati uretse n'ibyo ngibyo dufite na signs cyangwa se ibimenyetso biri kwerekana ko aba bagabo barimo bashaka kudushoza intambara byanze bikunze ati rero uko bya icyo turi kwisabira amahanga namenye gutakamba kwacu amenye ko bihe twigeze kubamo tutifuza twebwe kuba twabibamo tujya mu butiti bw'intambara kuko n'abantu benshi bashobora kuba babibona nk'uko bagenda baduciraho umugani bavuga ngo dufite ubwoba ariko nyine yaciye umugani aravuga ati mu byukuri ni ngombwa ko tugira ubwoba nta gutinya ishyamba atazi icyo yahuriyemo naryo ati natwe ingaruka z'intambara zagiye zibakuri hano zibakuri uyu mugabane w'isi iyo ugiye kureba usanga ari twebwe twagize ingaruka nyinshi cyane ntabwo twifuza yuko hagira igihugu na kimwe cyagerageza gusa nk'ikidushozaho intambara uyu ministre w'ububanyi n'amahanga akimara kuvuga ibi ngibi yahise avuga ati ndifuza ko Amerika cyangwa n'ibindi bihugu by'ibihangange bizaza tukabicumbikira hano mu Buyapani bakaze bakirebera amato y'ingabo z'Abarusiya izingizize amato manini cyane yitwa Sarmat ndetse mukareba n'amato yandi y'Abashinwa ukuntu arekereje ku kirwa cyacu ibi ngibi rwose biraduhungabanyiriza umutekano ntabwo turyama ngo dusinzire yabisubiyemo ati sinzi impamvu kibarimo kwidegembya hafi no ku kirwa cyacu ntabwo tubizi hanyuma yaho gatoya habaje kumena umuceri noneho bahita bavuga bati kuva aho bafatiraga uburusi ibihano ati bagafatira ibihano natwe tugashyigikira yuko bafatirwa ibihano kuva icyo gihe uburusiya bwirirwa bugenzura hafi naho ubushinwa naho ubuyapani buri bahirirwa bo bahinduranya amato y'intambara hafi no ku nkombe z'ikirwa cyacu ati ndabizi turabizi neza ndetse n'abayobozi bakuru bacu barabizi ndetse barabivuga nta yindi mpamvu ituma uburusiya butureba nabi nuko natwe twashyigikiye ibihano byabafatiye ati kandi nta kundi twajyaga kubigenza kuko bari bagize nabi bateye Ukraine natwe twagombaga kuba mu bantu ba mbere batagomba gushyigikira iriya ntambara ya Ukraine rero kuva aho twemereje ko natwe dushyigikiye yuko bafatirwa ibihano nta mutekano dufite byanze bikunze ibi ushobora kubyumva nk'aho ari indirimbo cyangwa ukabyumva nk'aho ari brag ariko twebwe igisasu twikoreye turi kumva uburemere bwacyo ndetse uretse no kwikorera igisasu na sinyare zonyine zirimo zirabitwereka ko bano bagabo barimo gushaka kudushozaho intambara atariko kandi uburusiya yenda bwo buramutse budushakisha ibyo byenda bya bifite ishingiro tuvuga bavuga bati yenda nuko twamaze kwifatanya n'abanyaburayi mu gufatira ibihano uburusiya ariko se nanone wakwibaza umushinwa we niki ari gushaka ko turi ku mugabane umwe tukaba turi muri Asia niki we yifuza arangije aravuga ati umushinwa w'ikintu ari gushaka ni ukugira ngo adukange duhore ducecetse nta bindi atariko kandi nawe muri nawe nuko aba yarabuze ukuntu abigira iyo bijya kuba ari ibikunda atu ubushinwa nabwo iyo bujya kuba butari inshuti cyane n'Uburusiya nabo baba baraje mu mwanya wa mbere mu gufatira ibihano Uburusiya kuko Uburusiya ibyo bwakoze ntabwo ari ibintu bya kimuntu ikindi cya kabiri urabona ko bari kwica biremwa muntu biri hariya muri cya gihugu ndetse bakanasenya n'ibikorwa remezo bya kiriya gihugu niyo yaba ari undi muntu uwo ari we wese ntiyashyigikira intambara ahubwo yashyigikira ko ihagarara ngayo nguko ayo ni amakuru avuye mu Buyapani bafite ubwoba bwinshi cyane barimo baratabaza bavuga ko amato ya Sarmat y'Abarusiya arakomeza kwidegembya hafi n'ikirwa cyabo ndetse ngo yanarenze naho bundi batajyaga bagera mu bice by'Ubuyapani barimo baratabaza bafite ubwoba bwinshi barumva
ko isaha n'isaha isishobora kubagwira ngo ntibakina ryama ngo basinzire ngo barara bareba bikanga kanga bavuga bati hashobora kuvuka intambara. Reka noneho tujye mu kindi gihugu nacyo turebe ikibiri kuhavugwa.